Nk'uko nawe wagenda ugakora ikosa, hari ukuntu Satani aza akakujyamo ugakora ibintu biterekeye, ariko burya yarahindutse ni ukuri kose. Buriya rero wa mwana we, uzi ikintu tugiye gukora? Ndagira ku cyumweru tujye tujyana gusenga gusa. Uzongere kumbwira ngo muri weekend ngo uri mu rugo, ngo nemeye koko ko uri mu rugo, ahubwo ubwo bugambo bwose mufite ahantu muhurira, akabugushyiramo ubupolitike. Ikintu kigiye gukurikiraho. Yego mama Mute. Amakuru ni meza mama Mute. Ya gahunda. Ya gahunda yaciyemo, ahubwo si wowe yiteye. Reka da, yaciyemo? Yaciyemo. Yego ubwo baba mama Mute ntabwo wambwira. Yahaha, kugira ngo gahunda yanjye bayisoje. Reka ubwo noneho ni njyewe usigaye. Ni wowe usigaye, ahubwo ugerageze upange. Ahubwo noneho urumva ko ibintu byaba bimaze kujya ku murongo noneho. Ibintu biri ku murongo, ariko nanone urabona ko uriya mukobwa wanjye akunda ibintu by'impano. Ibintu by'impano. Nizere ko umeze. Bimeze neza gusa sinzi ko nabikubwira mu ngo byumve gusa mu kiganza cyawe. Kabisa. Umbera neza kubera wowe ndetse no kubyo bankoreye. Ya, ndabyumva rero, humura tuzakwitaho, uzagenda umera neza nta kibazo. Ntugire ikibazo rwose, hariya wisanzure nako nawe warabibonye. Sibyo? Gusa nyine ndagushimira ndetse nshimira n'Imana nyine ishobora. Ariko ubundi rwose urabizi pe, ngewe ibintu byo kwinginga ntabwo ari ibintu byanjye. Mama, bimeze bite? Sheshe, hagarara hirya aho ngaho. Uti iki? Ukomeze utuvuye uturumbutse. Meze ne mama Mute? Uturumbutse he? Mvuye mu rugo, ahubwo se shana no ku muryango umenya aha ngaha byari ingorane pe. Wari wahayobewe? Uzi ko nagiye nyoba se mu nzira, nagiye nyoba pe. Yewe we! Sinambaye neza se? Yeze mwami! Sinambaye neza se mama Mute? Ni wowe wanyandurije abana wa cyomanzi we, ariko bitako gishyira hanze. Gute se kandi? Mama Mute nawe rwose, ahubwo se Mutesi arahari? Wamushakaga Mutesi ni inshuti yawe? Cyane. Inshuti y'umwana wanjye ni inshuti yawe. Urabona se tugomba kwambara neza ko turi muri vision. Ahubwo mugomba kwambara ubusa kuko muri vision. Ubusa se ubu nambaye ubusa mama Mute? Ariko rero. Yewe we, harya ugira mama wawe? Ndamufite. Uturutse mu rugo? Cyane. Arahari? Uje kureba Mutesi? Umva rero nkubwire wa cyomanzi we, bwe bwa mbere n'ubwa nyuma, nta soni kirabunoza kigiye kikaraga kikaraga Nese ubu nambaye nabi koko? Hari icyo bitwaye? Wari usanzwe ugenda hano ubundi? Nyine naje kureba Mutesi. Uje kureba Hari ibintu Mutesi. namushakiraga. Reka nzi. Munzanire pe. Moye mukuze wowe. Nyine muzane tuvugane, hari ibintu nshaka kumubwira. Umuvugana iki na Mutesi wa kirara wa cyomanzi we? Hindukira taka mayibobo. Nyine banza uzane Mutesi tuvugane. Ababyeyi b'iki gihe babaye bato. Kuko mana ndi reka mubwire, reka mubwire. Barusa. Umwe muri bo ampamagara. Arakubaza iki? Ni gahunda y'akazi. Amafaranga ntiwabahembye se? Ni gahunda y'akazi, ibyo ntacyo, ako kari akanyuzemo, nta kibazo. Harya ibintu bijyanye n'impapuro no gusinya narabikubwiye? Ahubwo kiriya nicyo kibazo tugomba kwigaho cyane, kuko niyo ngorabahizi ihari. Nyine impamvu natekereje ko wowe ujenjeka kandi tugomba kumujijisha ku buryo uzamujijisha agasinya atazi ikintu asinya, uri kubyumva? Ku buryo nyuma tuzamutegeka kwiyahura. Azasinya ku neza cyangwa ku nabi? Ikintu uzakora ni ukumujijisha agasinya vuba atazi ikintu asinya. Ako kazi si ukubinyibutsa, azasinya ku neza cyangwa inabi. Nizere ko wabyumvise. Yes. Ubwo reka nkubwire rero. Wenda ikibazo kitagakwiye kuba kiguhangayikisha, uburyo nkoramo akazi ndetse n'abari abahungu. Njyewe imbogamizi mfite ni iya ziriya mpapuro. Bari abahungu barampangayikisha cyane. N'abanjye bandekere n'abanjye. Ikintu ngusabye ni uko nta kosa rigomba kuzamo gusa. Nta na rito. Bosco, uri kubyumva? Yes. Turavugana kuri telefone. Sawa, komeza. Ntumbwire ko ibintu ndi kubona ari byo. Nizere ko ndi mu nzozi kabisa. We Muhoza. Maho. Mahoro. Niba wahereye unyabiza ubundi wumbaze. Se wari unangiye inyuma. Ibi ni ibice bizima. Ibi ni ibyo wansigiye. Gutora ibiryo. Akomaho. Nzakukubita mu kintu. Namba bamaze kubyimba banza ku gipangu ariho usigaho ubyimba. Ntuku. Reka nku. Ubundi se mabuja ni rwose. Ndakwishyura ngaho 550. Ko mfite 1000 se ntiwagifata undi nkazaba nyabwo. Bose 500 kabisa niyo twavuga gisubire. Ngayo mfite yonyine. Izi n'inyuma. Ese ubwo natwara 1000 nta hantu nsanzwe nkuzi. Urumva ibintu byavamo urama 500 yanjye nkafuza. N'ubwa mbere n'ubwa nyuma ngiye gutega ntabwo tuzongera guhura. Tuzabona nawe kurama 500 nibyo twavuze byose. Ubwo rero icyo 1000 nicyo mfite imbere n'inyuma, ukayatora cyangwa uyareka. Ukora icyo ushaka. Rwose kugira gutyo rwose. Amafaranga yanjye twumvikanye ni ayo ngayo. Niba ari ayo mfite se ugira ngo mbigenze gute? Hakurya ngere nakwishyuye. Ni 1000 mfite ntuzaba nyabwo. 1000 ntabwo nakemera nka 500 yanjye. Cyari ikintu kimeze nk'igisazi kiraza kiravuga ngo kirimo kirafunguza, ahubwo biriya nibyo bijura. Ese iyo mwumva wowe mu rugo hari ikintu kibuze iyo umufasha. Wavuze ko yaranakubise, wafashe umuntu uri nagukubita, ntawumvishe tugundagurana nkisohoye ku ngufu niko gufata rakirete. Se umuntu yazaza aje kugusaba akanagukubita bibaho? Niyo mpamvu mvuze ngo ntabwo gisaba ahubwo ni igisazi. Ikintu kirakubita inzugi cyururira kiragenda cyurirana ngo nibagifungure kuko cyari kishatse no kumfata ku ngufu. Ako nawe uri aha ngaha ntumve nibera hanze ngo narunguruka. Cyane kuko ibyo mu rugo ntabwo biba byoroshye. Ntabwo byoroshye ibyo mu mujyi ni no mu rugo kandi urangana gutya ni igihiga. Wakirimo kirasaba ariko kirafite ibipfurumba ngaha ngo nimo ndasaba ngire ngo mubaze mbona ahubwo kirashaka kuncaho iyo ntagira rakirete nkubwe kiba kigusanzemo hano. Nyamara ubwo yari ababaye. Oya, none se ubu yari ababaye sinzi kureba umuntu ubabaye n'ibintu biri aho ngaho. Ndacyirukanye ku musozi icyakora ntikizagaruka. Ntabwo cyagaruka ahubwo nyihaye amakuru.